Niyo ntambara, ntambara y'ukwizera. Ijambo ry'Imana niyo nkota yanjye, kandi izanyoza ijuru. Igitangaza, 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 igitangaza. Rwose, rwose, Rwose ni igitangaza ko Yesu yanyishe. Umwuka Wera, Umwuka we Wera uzangeza. Nyura mu misozi, nyura mu Misozi, nyura mu mata, aho hose niko harusha umutima. Byasaba Uwiteka kugira ngo amfashe. Uwiteka nawe Natinda kure. Igitangaza, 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 igitangaza. Rwose, rwose, Rwose ni igitangaza ko Yesu. Iyo ujya unyobora, uzangeza, uzangeza iwawe. Ijuru. Mu gihe nanirwa, Igihe nani mu rugendo rwanjye, Urugendo rwanjye, ndebesha ukwizera ibiri mu ijuru, tuza kubura ndetse tuza Yesu Umukiza. Umukiza niwe wacu. Igitangaza, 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 igitangaza. Rwose, rwose we, Rwose ni igitangaza ko Yesu yanyishe. Umwuka we Wera, Umwuka we Wera, ukayobora, unyobora, uzangeza, uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Mana, turabigushimiye. Wavuga ineza yawe ntabwo yabirangiza, wavuga urukundo rwawe Mana bwakwira bugacya. Turagushimiye kuko uri umwami mwiza, turagushimiye kuko uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Nyemerera ukanya kandi twinjiyemo, uhagararane natwe. Dutesheje agaciro imbaraga z'abadayimoni, turanga imikorere y'abadayimoni, duhamagaye ineza y'Imana bariganza ku buzima bwa buri wese, kandi muri iri teraniro umucyo w'Imana uharasire cyane. Urakoze, tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, mwicarire mugubwe neza, amen. Rw'igihe nakizwaga, ubwo Yesu yinjiraga muri nge, none mu mutima wanjye Wuzuye ishimwe, ishimwe, nshimira Umukiza wanjye. N'igitangaza, Igitangaza, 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 ayiwe, mbona agakiza kubu. Igitangaza, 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 we munyabyaha, yewe munyabyaha nahawe agakiza. Mu magana menshi, mu magana Menshi y'abanyabyaha, yanoranijemo, ntoranyije, yobora inshuti, narabohowe, arabohowe, amuririza, zaburi nyinshi, zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Soma 86 Zaburi 17, ni ku ipaje ya 572, kugira ngo uhagere vuba vuba dutahe. Imana ibahe umugisha, Imana ibanezererwe, Imana ibishimire. Hanyuma Imana yambwiye ngo mbabwire iri jambo yampaye. Katuriganireho, ni ku murongo wa 17, Zaburi ya 86. Turasoma n'umurongo wa 17 kandi wonyine. Imana iduhana umugisha. Reka twese tube maso, mureke dukomere Imana amashyi kubw'iryo jambo ry'Imana. Haleluya. Aha. Dusome mu izina rya Yesu. Soma neza, banza witegereze neza, urebe aho ugiye gusoma n'ibyo ugiye gusoma, ubisome neza, kuko tuba tugiye kugabura ibyo kurya by'Imana itanze. Ntabwo rero umuntu apfa kujabikamo intoki, ntabwo umuntu apfa gutanga uko abonye. Bigomba kumenya uko bigomba kumanuka, ukamenya ko ugiye kumfasha cyangwa kumerana nkawe nk'umuntu ugiye kumfasha kugabura ibyo kurya by'Imana, abantu b'Imana bakabyakira. Rero si ugupfa gufata uko umuntu yiboneye. Iyo ngeze hano mpinda umushyitsi, iyo ngeze hano ntangira kumva mfitemo ubwoba. Ubwoba mba mfite si ubw'ikindi, hareruya, ni uko mba nshaka ko, cyangwa mba numvisha Imana ibintu impaye, mba ntashaka ko nabigabura biriho umwanda kugira ngo bidatera abantu inzoka. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amena. Tugire gutya duhereze Imana icyubahiro, tuhereze Data icyubahiro. Haleluya. Tumukomere amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Maze iminsi ubabaye, maze iminsi uribwa, maze iminsi usenga, maze iminsi hari ikintu wifuza imbere y'Imana, maze iminsi hari intambara urwana nazo, ariko wabuze ikintu, wabuze igisubizo, wabuze icyo wavuga. Maze iminsi uri mu butayu, wagiye mu nsengero, ariko reka nkubwire icyo Imana yambwiye. Mumbwire ngo hari igisubizo Imana ikuzaniye kuri uyu munsi, muri uyu munsi, muri uyu munsi. Mumbwire ngo hari igisubizo Imana izanye mu ruhande rwawe. Haleluya. Mubwire ngo hari igisubizo Imana igiye kukuzanira, hari igisubizo Imana iguhaye ku bw'icyo wayisabye, hari igisubizo Imana igiye kuguhereza ku cyo washakaga. Maze iminsi urira, maze iminsi urira, nta byiringiro ufite by'ejo hazaza, ariko nkuzaniye igisubizo Imana yampaye. Dukomere Yesu amashyi cyane. Soma tugende, noneho ndumva bamaze kubyumva. Aratubwiye ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, kugira ngo abanyanga, kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, bakirebe bagire gute? Bamware. Bagire bate? Mumbwirire ngo Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza. Haleluya. Mu kazi washaka ko Imana ikuzamuramo, nubwo utarakabona, Imana ikwereka ikimenyetso cy'iki? Cy'ibyiza. Amavuta wari ushaka, nubwo utari wayabona, Imana iguha ikimenyetso cy'iki? Umwana ushaka kubyara, nubwo utari wamubona, Imana iguha ikimenyetso cy'iki? Yewe, duhereze Data icyubahiro, duhereze Data icyubahiro, tuzamure hareruya. Haleluya. Amen, amen. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza, Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza. Mu rugo rwawe rwabaye rwaserera, nta byiringiro ufite ko ejo uzatabara. Reka nkubwire ngo nubwo Imana itaragutabara, ibiguhaye ikimenyetso cy'ibyiza. Haleluya. Ariko mubwira ngo Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza mu kazi kawe, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza mu rubyaro rwawe, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza kuri fiyanse wawe, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza mu bo mugendana, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza muri korari, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza mu itorero, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza aho urara, Imana iguhe ikimenyetso cy'ibyiza. Umva impamvu Imana izanye ikimenyetso cy'ibyiza. Dore impamvu Imana izanye ikimenyetso cy'ibyiza ni uko umaze iminsi warahuye n'ikimenyetso cy'ibibi. Ngaho mumbwire ngo cyo nturakibona se? Ikimenyetso cy'ibibi nturakibona? Ikimenyetso cy'ibyago nturakibona? Ntabwo umaze iminsi aricyo usengera se? Ntumaze iminsi ubwira Imana ngo Mana nkiza ibihombo, Mana nkiza abanyanga, Mana ubukwe bwanjye ndabona bwenda gupfa, Mana shari wanjye ndabona mvuyeho, Mana ndimo ndabona ikimenyetso kitari cyiza, Mana ndabona tutakivugana, Mana ndabona inyatsi yatangiye kuvuka, Mana ndabona ntangiye kunanuka. Mana, ndabona ntangiye kurwara. Icyo ni ikimenyetso cy'ibibi umaze iminsi ugira gute ufite. Ariko muhe ikiganza, mubwire ngo Imana izanye ikimenyetso cy'ibyiza kigiye gutuma ikibibi kize kihava. Imana iremye ikimenyetso cy'ibyiza mu rugo rwawe. Imana iremye ikimenyetso cy'ibyiza mu itorero. Haleluya! Imana ikuhaye ikimenyetso cy'ibyiza. Imana ishimwe. Ikimenyetso. Maze iminsi urara wenyine, basi uyu munsi Imana iguha ikimenyetso cy'uko nawe hari igihe uzageraho ukagira uwo murarana. Haleluya. Maze iminsi urira, rata Imana iguha ikimenyetso cy'uko nawe uzahora amarira. Maze iminsi ushavuye, rata Imana iguha ikimenyetso. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza aho uhagaze, aho ugenda, aho wicaye. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza kuko ikimenyetso cy'ibibi kivuyeho. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abakwanga bamware, kandi ugiye kukibona, ugiye kubona ikimenyetso cy'ibyiza. Imana iguha umugisha. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abakwanga bamware. Maze iminsi hari ibimenyetso bibi ubona imbere yawe, Imana igiye kubikuraho mu izina rya Yesu. Dukomere Yesu amashyi cyane. Komera Imana amashyi, komera Yesu amashyi cyane. Imana ikwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza. Mumbwire ngo nubwo utaratabarwa, Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza. Ibiguhaye ikimenyetso cy'ibyiza. Imana ishimwe. Nubwo ntacyo urabona, Imana ibiguhaye ikimenyetso cy'iki? Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza kwa shangazi wawe mwashwanye. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza ku babyeyi bawe mutakivuga rumwe. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza ahantu umaze iminsi utuye utazi ko ari ahanyamugisha cyangwa atari ahanyamugisha. Reka Imana ihaguhera ikimenyetso cy'iki? Cy'ibyiza. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza aho hantu. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza mu byo urimo guhangana nabyo muri iyi minsi, kandi kirabonetse, uhumure. Ikimenyetso cy'ibyiza ugiye kukibona kuko amaguru uzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro iwawe arabonetse. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza. Waje, Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza mama, kandi Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza. Imana irambye ngo dutahe. Unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Nyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Kugira ngo abanyanga kugira ngo abanyanga bakirebe bamware. Bakirebe bamware. Kuko wowe Uwiteka kugira ngo bakirebe bagire gute? Bamware. Kuko wowe Uwiteka untabaye untabaye ukamara umubabaro. Ukamara umubabaro. Haleluya. Imana iguha ikimenyetso cy'ibyiza. Si wasoje koro ikwereke ikimenyetso cy'ibyiza nawe. Imana igiye kuguha ikimenyetso.